ku kwezi kwa munani umwaka wa 2024 wabaye umwaka mwari muri mwiyerekwa tushingiye ku byo turi kugenda tubona kandi ubu ni biki ibindi biracyaza kuko aha ni mu ntangiriro bagiye umunyarwanda ajya avuga ngo amarenga y'uruhara ni amasoso dushingiye ku byo bari kubona biracyaza kuko hari abavuga ati wenda ejo cyangwa ejo bundi bizoroha rero ni bikomeje ndakurahiye mwabona n'ibindi dufungurira twari twicaye ku rusengero umugabo umwe arahanyura yanyweye yasinze arangije ati nimwumve ko Imana imbwiye akajya hanurira umuntu umuntu akajya avuga ati kandi koko Imana yari yarabimbwiye uhana ati kandi koko Imana yari yarabimbwiye biri guhanurwa n'umusinzi uhanurira ati koko Imana yari yarabimbwiye nanjye ari byo yageze arambwira numva Imana yari yarabimbwiye ubwo rero sisiteme yo guhanura nyine uri kumva irakomereza no mu kabari kuko ikiganiro nanjye nakibonye Roje ari kuvuga ati burya twakoreshaga izindi mbaraga rwose aragira ati njyewe nari mfite ibuye namanyuragaho akamanyu narangiza nkabyina niryo ryatumaga ntaruha hanyuma ndahita nibaza reka mpere kuri Roje aha Roje ajya kubikoresha ntago yagiye gukoresha iri buye ari umwana yego icyo ni kimwe icya kabiri ajya gukoresha iribuye ntago ari ingufu yagiyeho ngo bari muhase ku ngufu ntago ari itegeko icya gatanu aje kubivuga ngo byungure iki abantu aje kubibwira wende uwo tutari buze gutindaho ni garance kubera ko we ntarabitwemerera ko nawe ayo mavuta yayisigaga izisaha Roje twemere yuko ibyo yavuze ari ukuri reka mpite njya kuri garance Garance abantu benshi cyo kora bagiye bakemanga imibyinire ye akavuga ati rero kuri ya guhanura kwa Garance niriya mibyinire ye wasanga hari mukundi kuntu wasanga akorana n'abarangi ikiro cyo nuko bagikunda kuba bari kumwe kenshi yego ahubwo nk'abakozi b'Imana babiri uri kumva bafitanye nayo mabanga yewe yuko bakoresha imbaraga umwe afite ibuye undi akagira amavuta bose bakoresha kugira ngo bahanure umwe ati buriya nta muntu wabaga yemerewe gufata urusinga ngo ahanure yabaga ari njyewe na Garance ni twebwe twagombaga gufata urusinga kandi burya ntago ari iyindi mpamvu ni izihe mbaraga ndetse mbaza byibuze kuba banyi ntambuka abantu bakavuga ati pasiteri bakambonamo izo mbuto za gipasiteri ngomba kuzirinda ntacyo ngomba gukora kugira ngo cyakwangiza rya zina ry'uko banyita aha ngaha nkahita mvuga ese Roje ibyo uvuze urabona ari ukubaka ubwami bw'Imana cyangwa ni ugusenya aha ngaha reka mpite mpindukira nkavuga Garance koko bibaye ari ukuri hakaba hari ibimenyetso we biza bikagaragaza yuko ayo mavuta uyisiga reka nkubwire Gara Imana igufashe uri kumva yewe reka zansenyero bazifunge koko kandi mu bintu by'ukuri ntago byari ngombwa yuko zansengero bazifunga koko bagombaga gufunga izitujuje ibyangombwa ariko niba hari izitujuje ibyangombwa ye baba we n'abakozi b'Imana mugasanga ntimwujuje ibyangombwa yawe ndi Scove yavuze ati hari insengero ngiye nafunga na pasiteri nkamufunga ari wacu yavuze ati namagweje ntago waba ugiye kure y'ukuri mwese ni gute ntabwo Roje yazaga avuga ati mami yego si mami none se umwana wandagaza nyina umujyanye wawe akajya mu kigo ngorora nimumfashe dushimire aba bahanga Relax Life Center muri uru rugo n'uwazahaye hava ari injege bamukorera isuzuma rusange bakareba imikorere y'umubiri maze abazahajwe na amibe igifu umwijima indwara z'ubuhumekero ibibazo byo kutuzuza inshingano z'abashakanye indwara z'imitsi n'izindi bakazibamururaho bakoresheje inyongeramirire n'ubundi buhanga nka reflexology massage
zongera ubwirinzi bw'umubiri ikarinda na stress bagukorera imbonerahamwe y'imirire ijyanye n'ikibazo ufite maze mbere yo kugusezerera ukongera ugakorerwa isuzumwa rusange kugira ngo utahe ntacyo utaka uvuye kuri gare ya Kimironko utaragera ku rusengero rwa Foursquare Gospel Church urabona icyapa cy'ikigo Relax Life Center telefone ni 0788 23 63 68 iyi nimero iri no kuri WhatsApp nange masuza mwese badukurikiye ni byagacho bakomeye cyane kwa mugarutse kwa natwe umwanya nk'uyu nguyu turabashimiye kwa mwarahisemo gukurikira iyi cano niba arisemo gukurikira iyi cano rwose no kuri wibuke usiga ukoze subscribe kandi ikigano n'ikigushimisha ugisangiza abandi kugira ngo ibiganiro wakunze nabandi nabo bajye babibona twicaye kuri Makita Tent Design na hantu rwose ushaka gukorera ubukwe heza hisanzuye hanini cyane mu buryo buhagije hari hema rinini cyangwa se tent ushaka kwakira abantu barenga igihumbi ngobo iyi tent urayibona nibaheraho nicaye ukuntu inyuma rwose harasa neza inyuma hasa neza ubwo niba inyuma hasa neza ibaza imbere noneho imbere hameze neza kandi iyi tente nkuko bivuze ni ngari kandi yubatse ku buryo bwiza bworoheye kuhategura ndetse navuga ngo ni heza parikingi irahagije ubusitani kuhifotoreza ushatse wahifotoreza si ngombwa kujya mu yindi jaride rwose nagiye yo wabaye sinzi ikindi wabushaka hameze neza cyane rwose yego aha ngo bareka twinjire ku topic yacu uyu munsi tumaze iminsi mu bintu bya saga z'insengero ni igikorwa leta yakoze ariko abantu bamwe batangiye no kubishima bati nyamara rero yego suko abantu bigeze babigaya ariko noneho abantu bari kuvuga ko noneho ari bari batarumva neza impamvu ariko batangiye kuzumva kuko hari ibintu abantu barimo bakora rwose bakavuga atari ko ibi bintu rero niyo byaraberaga mu nsengero leta yarakoze kuzifunga nawe ntabyo urabona ukavuga uti nyamara wa mugani leta yari ifite iyerekwa rikomeye kurenza uko twabitekerezaga uku kwezi kwa munani umwaka 2024 wabaye umwaka mwiza ariko ukwezi kwa munane yaze kuba Kristo n'abapasiteri n'abavugabutumwa uhenda ku mwaka mubi wahindutse mubi wahindutse umwaka mubi ukwezi kwa munane guhinduka ukwezi kubi niba hariho ukwezi abapasiteri bahombye nuko nguko simvuga ngo barahombye abapasiteri barahombye nimvuga ngo barahombye nimvuga ngo barahombye ubyumve ngo barahombye yego bafunze insengero barangije zimwe hajyaho gahunda yo kusenyeza izitujuje ibyangombwa kandi zari z'abapasiteri birangije hari amadini yasibye ku ikarita insengero zigomba kubaho uri kumva hanyuma rero nimvuga ngo ku kwezi kwabaye kubi ku bakozi b'Imana kwabaye kubi rero nk'uko uvuze ngo iyi saga byatangiye abantu bavuga ati ni ibiki bibaye ni ibiki bibaye ariko aho bigeze iyo nsemye muri comment nsanga bari gushima nyakubahwa rwose hamwe nabo bakorana akagera bati mwari muri mwiyerekwa mwari muri mwiyerekwa dushingiye ku byo turi kugenda tubona kandi ubu ni biki ibindi biracyaza biracyaza kuko aha ni mu ntangiriro bagiye umunyarwanda yavuga ngo amarenga y'uruhara ni amasoso intangiriro y'uruhara ni amasoso ubwo rero dushingiye ku byo bari kubona biracyaza kuko hari abavuga ati wenda ejo cyangwa ejo bundi bizoroha rero ni bikomeje ndakurahe mwabona n'ibindi ariko ngo hari n'abapasiteri batangiye kujya bahanura mu ntuza bahanurira mu tubari akagenda agasoma icupa ariko Imana igahita imwereka abaraho mu kabari ngo agahita anabahanurira neza ukagira ngo sisiteme zo guhanura ntiziraza guhinduka ubundi reka reka ziraza guhinduka kandi ubuse niba umuntu atemerewe kujya mu rusengero ngo ahanure cyangwa mbese uburyo bwo guhanura ukaba bwahindutse arajya ajya mu kabari anywe rimwe narangiza ahanurire muri rimwe bagira ngo ni ugusinda kandi yahanuye ahubwo icyo nibaza niba ari umwuka wera uraba umutumye ahanura niba ari rimwe niba ari iki ntago mbizi icyo cyo ntago ndaza kumenya icyo ari cyo ariko icyo mpamya cyo ni uko araza guhinduka sisiteme zo guhanura byo
iraza guhinduka iraza guhinduka nese tuvuga ni nk'urwo rugero rw'uwo mupasteri wagiye mu kabari akanywa rimwe usibye ko atari nawe wa mbere hari umupasteri hari umugabo wigeze kudusanga ahantu ku rusengero kwa kundi nyine mu mugiye gusenga amakesha hanyuma mugiye dutegereje ko baza kudufungurira twari twicaye ku rusengero umugabo umwe arahanyura yanyweye yasinze arangije ati nimwumve ko Imana imbwiye akajya hanurira umuntu umuntu akajya avuga ati kandi ko Imana yari yarabimbwiye uhana ati kandi ko Imana yari yarabimbwiye biriguhanurwa n'umusinzi uhanurira ati ko Imana yari yarabimbwiye nanjye ari byo yageze arambwira numva Imana yari yarabimbwiye ubwo rero sisteme yo guhanura nyine uri kumva irakomereza no mu kabari ngobo reka duhita tujya ku ngingo nyayo nashaka kugira ngo tuze kuganiraho hari ukuntu cyangwa dukora ibiganiro gutya duseka ariko abantu bajya bumva ko akabigasekwa nk'akeza ushize nabonye muri komenti bavuga ngo ngo Imana irapfusha mu gaseka ariko nubwo tuba duseka ibiriho si uko biba bidushimishije ntabwo bitunejeje kuba nta nubwo twaremanwa agahinda nta mpamvu ibintu niba bihari nta mpamvu yo kubivugana umunkanyari nta mpamvu yo kuzana amahane sinzi uwo nkoresheje ikiganiro ubundi atari kuweho ati ikibazo cyawe atubivuga witonze ati wagiye uvuga ugahita atanga urugero ngo kuri Sikovia ngo ubone ngo ukuntu ngo aba yabivuze ngo yashyizemo n'amahane usi uragira ngo nzana yo ntafite rero kubivuga duseka nta mpamvu nuko ntabwo twabizanamo iminkanyari ngo tubizanemo amahane ibihari tubivuga muri sanse yuko twebwe tugomba kuvuga yego aha ngobo rero hari ibintu byatangiye kuza kuri imihanda by'abakozi b'Imana bashyirana hanze amabanga ntawe turi bushinje kuko twabibonye kuri imihanda reka dutanga ku rugero rwa Garasa na Roje aho Roje yaje akavuga ati burya nubwo nahanuranaga na Grace ariko hari izindi mbaraga twakoreshaga icyo tugiye kureba ahangaha ntago ari ukuri cyangwa niba ari ibinyoma kuko kuri muri bo ubwabo bakoranaga nibo bazi ukuri hagati yabo ahubwo icyo tugiye kwibaza ni iki ngiki aba bantu ko bitwaga ko bakorera Imana nibe baje bakavuga ibi bintu kuri kamera hari abantu bahanuriye byarasohoye byaba bitarasohora bakibitegereje hari abantu babwirije ubutumwa bakira Kristo nk'umwami n'umukiza w'ubugingo bwabo uyu munsi aba bantu babayeho bate reka mpera kuri iki kintu mbere y'uko nkomeza twiga teoloji baratubwiye ati niba uvuze ijambo hariya ugomba kurihagararaho ryaba ari n'amafuti ukaridefanda uri kumva ahubwo inyuma hariya mu bandi bayobozi cyangwa se mu bandi bavuga butumwa baguhugura ukemera ugahugurika ariko cyagiye wari imbere weho defanda rya jambo kuko niwinyuramo uzaba ubibuye imbuto wabibye none reka wenda ngaruke mpere kuri aba bantu uvuze Roje ndetse na Garasi nk'uko bivuze ntabwo turaza kureba ukuri kwabo kuko ukuri niko guhari hanyuma ndeta nibaza kuko ikiganiro nanjye nakibonye Roje ari kuvuga ati burya twakoreshaga izindi mbaraga rwose aragira ati njyewe nari mfite ibuye namanyuragaho akamanyu narangiza nkabyina niryo ryatumaga ntaruha hanyuma ndahita nibaza reka mpere kuri Roje uje akavuga ngo nari mfite ibuye nakoreshaga muri make nari mfite izindi mbaraga aha Roje ajya kubikoresha ntago yagiye gukoresha iri buye ari umwana yego icyo ni kimwe icya kabiri ajya gukoresha iri buye ntago ari ingufu yagiyeho ngo bari muhase ku ngufu ntago ari itegeko yego icya gatatu ajya kurikoresha yarazi inyungu ibivamo cyangwa z'igihombo kibivamo yego icya kane uyu munsi aje kubivuga ntawe ubimubajije uri kumva yego icya gatanu aje kubivuga ngo byungure iki abantu aje kubibwira kuko ajya guhitamo gukoresha izi mbaraga
niba yarazikoreshaga ajya guhitamo kuziko uya kuri ubu we nahita mvuga ngo ajya guhitamo kuko navuga ngo yarazikoreshaga kuko ni ubyemeye kuko yabyemeye kuko yazikoresha wende wote tutari buze gutindaho ni garance kubera ko we ntarabitwemerera ko nawe ayo mavuta yayisigaga garance zisaha Roje twemere yuko ibyo yavuze ari ukuri uru ruhande ndahita mfata Roje mite musanisha na wa wundi waje kuvuga ngo yanyweye amaraso ya Théogène uri kumva kuko uyu nguyu ibyaje kuvuga si imigambi myiza y'ibyo yakoraga ahubwo ni ukugaragaza yuko hari imigambi mibisha cyangwa se ibintu cyangwa se umuteguro mubisha yarafite yakoreshaga hanyuma izimbaraga ajya kuzikoresha niho navuze we ubwe yarabitekereje baba baramuhaye iryo buye yaba yaragiye kuryishakira kuko ahangaho ugiye kureba yego icya mbere izimbaraga ajya kuzifata yazifashe kubw'amahitamo yiwe kubw'ubushake bwiwe izimbaraga ajya kuzifata yazifashe akijijwe ari umukozi w'Imana azibyarimo nkuko nabivuze natanye mvuga ngo ntago yari umwana yarazibyarimo azijyamo akijwe nk'ubu nk'umupagani naza akakubwira ati ngewe nararugaga nta kibazo kubera yuko we yari umupagani ariko uyu nguyu izi mbaraga zo za gishitani yazigiyemo akijijwe azibyo agiyemo arangije arazikoresheje nyuma yo kuzikoresha aranje aravuga ati burya ngewe nari mfite andi mavu nari mfite izindi mbaraga nakoreshaga hanyuma ndahangaha nahita nibaza ngo ese cyagiye wari umupagani ubu nibwo ukijijwe niyihe mpamvu uje kutubwira yuko wari ufite izindi mbaraga ubu nibwo ukijijwe hanyuma ni ikimenyetso kitwereka yuko ubu ngubu ari bwukijijwe cyagihe utari ukijijwe yego kuko nta wabikujyanyemo ku ngufu nta wabikujyanyemo utabishaka uri kumva ese ni iyihe mpamvu noneho uje kuvuga yuko ufite izi mbaraga nyuma yuko hari amakuru akuvuzweho amakuru atarakuvugwaho kutigeze utubwira ngo mfite izindi mbaraga ariko kuko hari amakuru akuvuzweho uhisuza kuvuga ngo mfite nari mfite izindi mbaraga uri kumva ahangaha nahita nkuba ari nkuri hano nahita mubaza ngo ibi ngibi uri kubivuga ngo bimarire iki abantu yego icya kabiri reka mpite njya kuri garance garance abantu benshi cyo kura bagiye bakemanga imibyinire ye akavuga ati rero kuri ya guhanura kwa garance niriya mibyinire ye wasanga harimo ukundi kuntu wasanga akorana n'abarangi ndeta ngaruka kuri garance izi aba barangi bavugaga nizo zambaraga z'amavuta Roje yakuvuzeho uri kumva nizo zambaraga z'amavuta Roje yaba yakuvuzeho ahubwo nanone nkaheta nibaza ese garance na Roje ni iyihe mpamvu ubu nk'abakozi b'Imana babiri umwe yari umuyobozi undi amwungirije ariko niwe yari umwungirije se buriya niko nigeze kumva Roje ari kubivuga kwa Pastor Claude ariko mu byo bavugaga hariya garance ndumva atariyo yavugaga undi mugabo Grace yavuga ko ari umwungirije simbizi cyose niba nigiye babyumvaga nabi njyewe nuza Roje yabivugiye kwa Pastor Claude niba ari ukuri niba atari ukuri ibyo ntago mbizi reka wenda ibyo kuba mwungirije byo tunabyihorere ikiro cyo nuko bagikunda kuba bari kumwe kenshi yego ahubwo nk'abakozi b'Imana babiri uri kumva bafitanye nayo mabanga yewe yuko bakoresha imbaraga umwe afite ibuye undi akagira amavuta bose bakoresha kugira ngo bahanure umwe ati buriya nta muntu wabaga yemerewe gufata urusinga ngo ahanure yabaga ari njyewe na garance ni twebwe twagombaga gufata urusinga kandi burya ntago ari iyindi mpamvu ni izihe mbaraga ndetse mbaza ese Roje iki kiganiro watambukije uri kumva ari ukubaka cyangwa si ukubaka impamvu uga ngo si ukubaka ni iyihe
izi saha weho hari abantu wahanuriye uri kumva ujya hari yutiri imana iravuze bize vakir eh vuko ivuze ntago nzi kuvuga mu ndimi Je ne sais pas si tu es un peu plus de temps. Ibaza umuntu wakwizereraga mu Imana reka nkubwire Evo nigeze ndumva niba ariweho nabibwiye niba ari abantu twari turi kuganira ndi kubabwira nti niba njyewe ngo bakantambuka mu nzira bakavuga ngo pastor ngomba kurinda ubu pasteri banyitirira nubwo njye ntari pasteri ngo njye hariya mbe nemerewe gusezeranya mbe nemerewe gushyingura mbe nemerewe gutanga igaburo mbe nemerewe imigenzo ya gipasteri kuko ntabyo nigeze mpabwa ntabwo izo nshingano ndazi ihabwa ariko byibuze kuba banye ntambuka abantu bakavuga ati pasteri bakambonamo izo mbuto za gipasteri ngomba kuzirinda ntacyo ngomba gukora kugira ngo cyakwangiza rya zina ry'uko banyita hanyuma ahanga nkahita mvuga ese roje ibyo uvuze urabona ari ukubaka ubwami bw'Imana cyangwa ni ugusenya kandi iyo ushenye ubwami bw'Imana ntabwo uba ushenye ubwami gusa ahubwo nawe uba wishenye impamvu uga ngo uba wishenye ni iyihe nuko kugeza iyi saha wa wundi wagiriraga gutya akavuga ati ri Imana iravuze agahita yumva Imana ivuze ntazongera kwizera ko Imana ivugira muri wowe kubera iki we ahubwo ntazongera kumva kwizera no ku Imana ivuga koko Yes, abahanuzi bose azahita baca amazi. Azahita baca amazi. Ikindi wangije izina ry'abandi bahanuzi. Yego. Nicyo cyicyo navugaga. Kubera yuko bose ntago bisiga amavuta by the way. Ntago bose ariko bagendana amabuye. Hari abafite ibuye begamyeho ryitwa Kristo. Uri kumva bavuga ati ubwo ndi muri Kristo umwuka w'Imana akaba muri njyewe yahanura kahanura agahanurira mu mbaraga zisumba byose none we uje kubabwira ngo wahanuriraga mu mbaraga z'iki zibuye kandi uvanye hehe ku mupfumu ahangaha reka mite mpindukira nkavuga garase koko bibaye ari ukuri hakaba hari ibimenyetso we biza bikagaragaza yuko Ayo mavuta yisiga. Ye reba wa mudiyo. Cyabahita bavuga ati fata ku mwaka uko. Ye. Bahita bareba wa mudiyo wakuntu wakaragaga ikibuno. Magahita bareba ukuntu magaja reka nkubwire. Kara. Imana igufashe birabi byuya. Nibiba maraso. Ariko bije bigaragara yuko koko ayo mavuta wari uyafite uruhande rumwe wabusemeye bene wanyu ariko urundi waba wikozeho reka nihangane nkusabira Imana ngo ntibiba ari ukuri kuko bibaye ari ukuri kuko impamvu ikindi ejo ubu wasanga na garase nawe araza ati burya roje nawe gutya na gutya ibi bintu nunabikora umenye ngo ntagura bugiye gushyira hanze ruje nawe ubwa uje kwishyira hanze kuko ubizisa hatuvugana ibaze ariko ibaze nk'umuntu wahanuriye ubwo ndi kwibariza nka garase kuko ruje yereka mbe muretse ibaze nk'umuntu wahanuriye nuza hangaha nawe rimwe ushaka gusanga aramubwiye ati wihangane none uburoje akaba kuvuze mukanyu kagaruka udafite imbuto yo kwihangana nawe gahita ugaruka uje kumusenya ibi nibyo birimo gutuma n'abantu bavuga ati koko leta yari iri mu kuri uri kumva yewe reka zansenyero bazifunge koko kandi mu bintu by'ukuri ntago byari ngombwa yuko zansengero bazifunga koko
bagombaga gufunga izitujuje ibyangombwa ariko niba hari izitujuje ibyangombwa ye babawe n'abakozi b'Imana mugasanga ntimwujuje ibyangombwa eh nuva ngo hari insengero zitujuje ibyangombwa n'abakozi b'Imana batujuje ibyangombwa batujuje ibyangombwa yawe ndi Scovia yavuze ati hari insengero ngiye nafunga na pasteur nkamufunga ari wacu yavuze ati namagweje abakozi b'Imana bamagweje uri kumva ibaze ufite urusengero rutujuje ibyangombwa uri kumva nawe ubwawe mu mpano ufite ukabutujuje ibyangombwa birababaje birababaje kandi ahanga wahita uvuga uti reka urusengero rwera kuzuza ibyangombwa na nyirarwo ntiyujuje ibyangombwa kandi koko ugasanga bigize gute birafatika ugasanga ni ibintu by'ukuri rero dufite ikibazo cyangwa spano mu gihugu cy'u Rwanda cyuko abakozi b'Imana b'ubwabo ari bo bahindukira bagasenyana ibintu bitari binakwiye kuko izi saha njyewe ngoboka niba umuntu ntambuka akavuga ati pastor ejo iyo mpagazara nkavuga ni Yesu agira neza tavuga ati Yesu agira neza koko Yesu araruhura agahita yumva agize gute araruhura ariko niba mpindukiye nkaza kukurwanya evo wa wundi wabonaga ndi pasiteri ahita ntamfata nka pasiteri ahubwo ahita mfata nka marine ubu rero hari abakozi b'Imana bagiye kugaragara nka marine kubera iki marine cyambere ntigira ikinyabupfura kuko ntacyo yigeze uri kumwe ntacyo yigeze kuko aho yarerewe hamwemerera kuba indiscipline uri kumva aho yakuriye ibyo aho yanyuze ibiryo yariye imigende yasimbutse aho yaraye bimwemerera kutagira ikinyabupfura none rero dufite ikibazo cyuko twebwe nk'abakozi b'Imana twakagombye kuba twarakuriye mu rugo rw'isumba byose tukagira ikinyabupfura nk'icy'Imana tukagira urukundo nk'urw'Imana tukagira kubikirana ibanga mu buryo bw'ubumana ariko ikibazo tugi abapasiteri n'abavugabutumwa bagiye kugaragara nka marine rero niba leta iri buze gushakira ibigongororamuco abapasiteri n'abavugabutumwa ntago mbizi babashakira ibigongororamuco none se wageza ngo ni urugero ntago ndaza kujya kuvuga abandi bandi reka tuvuge abangaba bari mu kiganiro yego ufashe nka garasi ugafata nka ruje ugahita ubajyana mu kigongororamuco waba ugiye kure y'ukuri ntago waba ugiye kure y'ukuri mwese ni gute ntago roje yazaga avuga ati mami yego si mami none se umwana wandagaza nyina umujyanye wawe akajya mu kigongororamuco mbwira aho waba ukoze ikosa dufate ko ufite mama wawe izi saha nubwo yaba afite ikosa ugahita uza kuri kamera ugahita uvuga ikosa rya mama wawe uri kumva ngaho mbwira uburere waba ufite umuco aha nta muco waba ufite icyaba gikenewe nuko ufatwa ukajyana mu kigo ngororamuco bakamanza bakakwigisha umuco bakakwigisha ndi umunyarwanda na kirazira ndi umukristo byose ubwo wageze ndi umunyarwanda na kirazira awagaruka abapasiteri bazima bakakwigisha ndi umukristo ariko twigeze tuganira ndamubwira nti kugeza iyi saha kuba nahagarara imbere y'itorero imbere y'iteraniro imbere y'abantu nkaza kuri kamera nkabwiriza nkumva namubwiye ntibyatewe n'uburere nagize rero hari abavugabutumwa dufite batigeze bahabwa uburere bivuye kuki bivuye ku matorero nabo bavukiyemo aya matorero nayo ubwayo atagira uburere umuntu uri hano imbere kuri kamera araza kubyibuka mushiki yarambwiye ati njyewe usengera kwa garasi uri umugabo wanjye ukaba usengera kwa garasi ukaba uri umugabo wanjye ati wataha nkahita nkubwira ngo zingutwawe cyangwa umbwira njyewe ntuzinge ati ukirwa wakenyeye ibitenge kuri kamera ati ubwo se wakenyeye ibitenge nge naba ndi bwambare iki rero wenda ibyo byo reka tubyihorere uri kumva ahubwo duhite tugaruka leta nibona bishoboka ishakira abakozi b'Imana turabita abakozi b'Imana we ivo tubashakira iri hezina
ngaho rishake ndumva ari wowe ufite icyo gitekerezo leta ishakire bamwishakira ndamu ikigongorora muco kabaye yes kubera ko ibintu bari kugaragaza ibintu bari kugaragaza bari kugaragaza ko nta muco bagize gute bafite kandi ntago nshingiye kuri Grace na Roger gusa nabandi bakozi b'Imana bigaragara yuko badafite umuco badafite discipline nabo ubwabo bakwiye kujya kwigishwa bakigishwa ndu munyarwanda bakigishwa kirazira barangiza bakagaruka bakegera Antoine Rutayisire nabandi ba pasiteri bakabigisha ndu umukristo ahasigaye ubundi hari abakozi b'Imana bakwiye gusubira kugice ariko bakasubira kugice bavuye mu kigongorora muco. Sinzi niba hari ikindi mbaza. Ugira ngo ntiwabirangije. None se ubwo urumva wabivuze muri rusange. Nubwo wenda twavugaga kuri aba ngaba bari twavuga ibyaha byagiye hanze ariko buriya hari n'ibindi nyine. Hari n'ibindi. Cyokora wenda reka mitene nivugira ku bantu nanone hari abantu bakijijwe ariko baje bakurikiye Yesu bakurikira Yesu kandi babonye muri aba bakozi b'Imana bakurikira Yesu bumvishe muri aba bakozi b'Imana bageze mu rugendo ubaho bageze none abakozi b'Imana navuze ngo nibamwishakira ndamu bahise bagaragaza yuko atari Imana bakoreraga inshuti y'Imana Yesu naze ntabwo azakubaza yuko wagushijwe na Roje usabazwa ibyaha ku giti cyawe ntabwo azakubaza ko wagushijwe na Garance azakubaza ko yaguhamagaye ukamwitaba nyuma yo kumwitaba wabona baguye nawe ukagwa manze mbibutse ubungubu niba mubonye bari kwamikana ubusa kurikira ukuri kw'ijambo ry'Imana wumvise impamvu aba bantu abundi njya mbivuga abakozi b'Imana turabakomisiyoneri hari n'abavuga ngo ni nk'ibyapa abandi yes rimwe ni ibyapa kabiri n'abakomisiyoneri ubu nshobora kuba ndi kuri aha ndi kuri kamera ndi mu kazi k'igikomisiyoneri weho ukumva amagambo ndi kuvuga kuri aba bavandimwe ugahita uvuga utari ko njyewe sinkwiye kuba nk'aba bavandimwe ugahita ukizwa ejo njyewe nanjye ukumva wenda bamvuze nk'ayandi ntago ari ngombwa yukugwa ni ngombwa yuko ukomeza agakiza kuko burya ntago ari njye waguhamagaye ni Yesu wanyuze muri njyewe anyuze muri njyewe ndakubwira ngo ngwino ndakubwira ngo ihane ndakubwira ngo itunganye ndakubwira ngo iyeze dore ubwami bw'Imana buregereje maze kukubwira ngo itunganye dore ubwami bw'Imana buregereje wumva ko kurakijijwe aha rero ndagira ngo mbwire abantu nugushwa n'irivuga butumwa cyangwa se n'aba bantu bari kugaragara yuko batari kwera imbuto nawe nturabukijijwe ntagurabukijijwe nuza kugushwa nuko Roger yavuze ngo Garance akoresha izindi mbaraga z'amavuta ugahita ugushwa nuko Roger yavuze ati njyewe burya ngiribuye nkenyereraho nibyo rituma mbyina sinduye bigahita bikugusha ni ikimenyetso kikugaragariza yuko urabudakijijwe ubundi wari umugwira uri umugwira cyangwa niba utari umugwira uri umukomerezi n'ubundi wabaguri gukomera Roje ukoma amashyi kugira ngo Roje yibyinire rero ikirakugaragariza yuko uri umukristo nuko urarenza imboni kubyina kwa Roje ukarenza imboni amavuta ibuye Roje yavuze yakoreshaga ukabirenza imboni ugahita ureba ibiri inyuma ya Roje uzi ibiri inyuma ya Roje hariyo Yesu Kristo kandi ubu Roje aka kanya reka mvuge ngo aka gatsiko gahagaze hagati yawe na Yesu uri kumva muri make ni Satani uhagaze imbere yawe na Kristo aragira ngo udatambuka ngo ugere ahantu Kristo ari icyo ugomba kurenga rero uzi kwa hantu mageze nkumva nanafashwa icyo ugomba kurenga ni ukurenga iyi bariyeri iri hagati yawe na Kristo ukarenga iyi bariyeri ugasanga ahantu Yesu Kristo ari niho gutegerereje naho ukihanga amaso Roje na Garance ukavuga uti noneho birapfuye biranze nta
menya ngo nturi bugera ahantu Kristo ari kandi ahantu Kristo ari ari inyuma yaba ngaba ateze ibiganza kugira ngo akugirire neza kugira ngo agukize kugira ngo aguha amahoro kugira ngo aguhagakize rero nsoza ndagira ngo abantu badukurikiye nongere mbisubiremo bere kugushwa nuko aba baguye ahubwo ikintu usabwa ni iki kuko ushobora kuba warakijijwe kubera garasi waguhanuriye cyangwa yabyinnye cyangwa yateye ikorasi cyangwa yabwirije warakijijwe kubera roje yaguhanuriye cyangwa yakubwirije igihe ugezemo ahubwo we ushinzwe kumusengera kugira ngo yongere agaruke mu murongo yongere ahubwo agarure n'abandi kugira ngo akomeze ageze abantu kuri Kristo tuvuge roje na garase niba bari icyapa bakaba barakuyoboye kugera kuri Kristo winezezwa n'uko icyapa kigiye ivumbi ahubwo garuka cya cyapa ugihanagure kugira ngo n'abari inyuma yawe babone iki cyapa bagere kuri Kristo.